narabivuze kuva yashaka uriya mugore ni umutera mwaku uriya mugore komana harya ngo iwabo ni hehe Mesote mukuru shana ari gukumbuye Yes. Ya ko wabuze se Shangiye kubera ibibazo byinshi nyine mba nifitiye nta nubwo njya nkunda gutekereza ku bantu cyane. Rekana n'ibibazo twese turabifite ngewe ntabwo rero ukuntu nananutse Yatahise kwigezweho. Ayesha nabyo kugerwaho ngewe yangiri kujya hasi cyane. Oya ufite taye nziza ko nta kidufite nta nuwamenya ko wabyaye maze nuko. Okay, sha nyine kuba narabyaye byo ntawe urabizi warabyaye ariko hari abantu nyine badutesha agaciro mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera icyo kintu. Nawe urabizi? Ndanabizi none se ubundi uwakubyaje yatakujyanye kwitumera nkaho wandagaye. Sha mana yanjye ni hatari. Urabizi rero nyine wa musore twakundanaga kabya n'ubuye bamwita Kibaki. Wa mujama munini yego munini w'ikibogari cyose ariko waramwemeraga byagenze bitagiye kukujyana. Oya mfasha winshinyagurira waretse uziko mwana yamenye ko nabyaye akanyanga. Sha nari naracecetse ariko ko numvaga nta n'ikibazo numvaga nimba imubwira nta kibazo azagira. Oya Dina ntabwo wabinkora wambwiraga akagukunda adashobora kukureka. Sha nanjye niko yambwiraga ariko akimara kumenya ko nabyaye byose byarangiriye aho ngaho arambwira ati mva nta nubwo nkuzi ntago natwara umuntu w'umukobwa wabyariye iwabo guri ikiraro uri ikirumbo mbese Dina nawe ubwo wabanje kubimuhisha kuki utamubwije ukuri. None se aho nabimubwiriyeho uwabimubwiriye nyine yabonye warabanje kumwigiraho indyaryo umwihishamo ahitamo nyine nawe yaba yamakuru yarayakuye ahandi sheri njye ubwanjye ninjye wabimwibwiriye sibyo nk'umuntu twari dufitanye gahunda we nyine yumvise ko nyine ubwo mfite defo mfite ikintu nyine kiraho ngaho ndi ikintu kiraho aravuga ati nge sinashaka umuntu wabyaye uzi ukuntu nababaye nyine wamwumva kuko buriya yatekereje ko hari n'ibindi umuhisha rega. Okay reka nkubwire rero ibyo wenda nyine byarabaye ariko ndakwinginze mfasha. Ndagufasha iki? Yaje namenye amakuru ko nyine yaje gushaka sibyo ndagira ngo dukine deal nge nawe urabizi ko uri umuntu wanjye ese ko wumva yashatse nyine ko ntari bumwigireho inshuti ngo nshake ariko ndumva nanjye ntakeneye kumuhomba. Ese urabikora hiki nyine ngewe ngiye kukubwira umfasha kandi sibyo ujye iwe mu rugo Dina arabatari ya mabara yawe akamubara yanjye oya akunga koko karoroshye uragenda iwe mu rugo sibyo tangire wigire inshuti ku mugore we urumva nyine ube umuntu wabo waho wa hafi sibyo ko numvishe ko urugore rwari urugomera nyine urugore rwe nyine ni rubi ukuntu nawe nurubona sha wabwire nurubona uzabona ko ari njye twari dukwiranye njye nabe inshuti n'urwo runtu rubi. Oya nyine none se uzabiyobewe misiyo uriho sabikora nyine biraho byo kwikiza mbese ushaka ko ngenda nyine nkamwigira inshuti nkazamutwara umugabo. Umva ko si umutwara hehe ni wowe umushaka ko ari njye umushaka. Urumva cyangwa sha nawe ushaka kuntera agapapa umugabo yawe yari mwiza igosha noneho ikintu uzankorera rero uzagenda ubinshuti nabo numara kuba inshuti nabo bakwizera bikomeye sibyo nibamara kukwizera ubwo misiyo ya mbere nuko bakwizera iya kabiri uzaza umbwire ko bakwizeye zakwereka ibintu dukora ku buryo uriya mugore tuzamuteranye n'umugabo we akamuzinukwa burundu akangarukira. Ubwo se niba yarakuretse akajya kumushaka ubwo urumva ari igiki uzakora? Ariko nibyasinywe birasinyurwa mu gihe nkimukunda se njye urumva nakwicara nkaceceka nkategereza kiriya gitebo kikantwara umugabo. Nyamara ushobora kuba wibeshya yuko ari urukundo umufitiye kandi akaba ari umujinya ushaka kwihorera. Ntabwo nshaka kwihorera ahubwo sinshaka kumutakaza. Kabone niyo baba barabyaranye inshuro 20 ntabwo nzigera mutakaza nzamumuvanaho yanza kunze bubi n'ubwiza
kandi niwanga no kumfasha nzabyikorera ariko ntago wagiye Urabizi inshuti yanjye sinakwanga kugufasha nukuri. Okay sheri mugambi no sibyo ugiye kubikora gutyo tuzajya tuvugana by phone. Kamubaza yego kuba Mana agiye gushakana musaza wanjye wowe urabishyigikiye? ndabishyigikiye cyane rwose. Impamvu ushyigikiye ni iyi? Ngiye mukuru wanjye rwose nta kibazo kandi nura mukobwa bagiye kubana nta mutima mubi rwose mbona ngiye ntacyo twaye pe. Impamvu ugenda bishyigikiye kuba musaza wanjye yaranze wa mukobwa ngo nuko yabyariye iwabo, ngewe nkundira mukobwa yabyariye iwabo nta mpamvu rimwe yo kumwanga, Mana usiye mushyigikiye kuko iwabo ni mu batindi nta kintu bifashije. Ni gute umwana wo mu bake ashobora gushaka umwana wo mu batindi? Kambwire ngiye mukuru wanjye sibyo, ngiye ndabizi neza ko nibatangira ari cyo bazageraho. Yega nta n'itegeko rihana yuko ababyeyi bari bagomba gushakira umwana umugeni. Kuki atashaka uriya mukobwa iwabo yabyariye iwabo, ariko iwabo bafite ubushobozi bafite ubutunzi bamushyingiye bafite ibyo kumushyingira ibyo mama avuga ndabyemera kandi zamushyingiye. Ese hari umuntu uvukana ibintu urabishaka ariko iyo bije byuzuye ukagenda ahantu byuzuye nibyo byiza. Kankubwira ahari urukundo haba hari ibintu byose. Nimba mukuru wanjye amukunze rero nta mpamvu yo kuvuga ngo ntago bakundana kandi nta nubwo babana. Ubwije ukuri ntago mbishyigikiye, mama nawe ntabishyigikiye. Nzakomeza gufasha mama kugera ku munota wa nyuma kandi urugamba tuzarurwana turutsinde. N'umutamufashe nanjye mukuru wanjye nibatabana n'uriya mukobwa nanjye uruno rwo rwanjye nzaruvamo. Ariko bro uzigiye gutakaza ikintu ukunda umukobwa umbwira ko umukunda ukamukunda ukamara igihe umukunda ukamwizeza urukundo ukamuha imbaraga zawe akakwizaga umutima yarangiza ngo nuko akubwiye ko yabyaye ukamwanga. None se tubwiye n'icya uwamuteye inda twego turamuzera? Ntago tumuziye n'inda yahubwo nta nuko tumushaka mu rugo iwacu. Ariko kuki abana babyariye iwabo mu bafata nk'indaya? Kuki abana babyariye iwabo mu bafata nk'indaya? None se ni iki? Hashobora kubaho impanuka, ashobora gufatwa ku ngufu, ashobora guhura n'ibintu byinshi. Ako ku ngufu habaho? Ku ngufu habahora? Ku ngufu ntago hajya habaho. Umukobwa akora ibintu yabiteguye kandi mukajya mudushika ngo bafashe ku ngufu, babafata ku ngufu ari gute? Mukuru wanjye rwose agomba gushakana n'uriya mukobwa. Uriya mukobwa wabyaye ntago tumushaka. Ngiye ntanagaruka ninongeye no kubona ngo banavuganye ngiye nzahita mbwira mama bose nawe ndetse urimo ntabwo ati ntago mbashaka. Mwadushoboza iki? Mwadushoboza iki? Hari urukundo rega urukundo rushobora byose kandi ruranesha. Reka mubwize ukuri dufitanye umubano ni waba uriya mukobwa kuba yarabyaye si ikibazo, mama aramukunda papa arabishyigikiye nta mpamvu n'imwe. Ibyo ni ibyanyu rero, ibyo ni ibyanyu. Ndakubwiye ngo tuzarurwana kugeza ku iherezo. Nimuri rwana sinjye na mukuru wanjye n'uwo mukobwa tukigendera bizatanga iki? Nitubacika. Reka mubwize ukuri. Sinakumye kuvuga ngo muramwanze umunsi mwibeshye ngo nuvuge ngo Mana ngazakora ubukwa ahangaha muzaba kantu uzabakorera. Ese ko mbona ubundi abo muri uru rugo mwatwigaruriye aho muragisi mugira ngo nanjye muzashakira umukobwa. Ariko bro nta ntukajye ukabyiza gushakira umukobwa we ntago uzi kwitegera, ariko rero nuza n'uwo tudashaka cyangwa wo tutateganije ukajya gushaka mu watindi urumva nyine ntago byavamo na mama pe takuraye. Nge ibyo bintu rwose mushaka kuvuga ibyo ndabiganiraho na mukuru wanjye nge nawe tuze turebe icyo twakora ku buryo ibyo bintu ngiye tutazabyemera ngewe. Nimba mukuru wanjye azanye umukobwa mukamwanga ubwo mushatse kuvuga ko nanjye nuwo nzazana muzagira ute muzamwanga. Rero ushikana igendera rero nge ibyo bintu ntago tuzabyemera rwose pe. Kuko nanjye bizamuha uburenganzira bwo kuzana umuntu ushaka. Ega buriya mama ntabwo wamwitaho wese ko yabanye na papa kuko amushaka. Ntabwo nge nafata kuko mama atakeneye umukobwa nkunda wowe nge ngendere ku bitekerezo bye. Sibyo? Kuko nge ni ngewe nibyo ugiye kubaka si ugiye kunyubakira cyane. Urwo ari kubyinavamo urwanye rwo ruri gutangira ntajye kunyushya ngendere ku bitekerezo bye. We na sister reka rese bari basaba gato ariko Kararisa nawe nagomeza nyine ndabimubwira na mama nyine ndavuga ati ko bageraho baranyumva baranyumvishije. Nanjye naje kubona ko nyine agomba kugendera mu bintu bya mama cyangwa se nkabuza urukundo rwanyu gukomeza, ariko nyine nanjye naje kwisubiraho ndabashyigikiye. Rega ubundi buriya nta kintu na kimwe gishobora gutsinda urukundo kibaho. Urukundo nirwo rwa mbere. Kandi ibyo bintu muri wa mu ngo ujya gushaka ngo hari ibintu nta mu mavutsa bipfumbase. Ibintu ni ibishakwa abantu bashyize hamwe Imana irabasanga kandi bakagira iterambere.
kandi bakabaho neza. Ntabwo kuri kubuza ngo mama ngo yavuze mama yavuze. Reka ntabwo mama agiye kunyubakira. Ikindi kandi yo mba ari uzanyubakira nari ndi gushaka. Ubwo nahise muri ukuva mu rugo rwe nkajya iwanjye ngomba kubana n'uwo nkunda. Kandi dushyizeho cyane. Ubwo rero nanjye ningira nerekirenge mu cyawe rero ko mama gatangira kuzana bya bindi byerenezere uzabifashamo rwose. Uzabifasha wereka nanjye no mu minsi iri imbere kabisa. Ntabwo mumuzi mwebwe mbona utavuga. Ukuntu umeze neza ariko umeze neza cyane rwose murebana ariko agatenge yambaye se musaza wanjye si umugeni. Ubwo ugize ishyari ugize ishyari agasaza yaje kumukunda rwose wagize ishyari asiga amukunda kuvuga ko ari ugutaruka undi wewe uri kugenda inyuma y'inguti yazanyoko uzasazira hari mu rugo nta nubwo ushaka kwibwiriza ngo atibyura ariko nshaka umuntu ubu nawe ushaka ngo abasore bafite amadoktora nani yarakunaniye. ariko rero musaza wanjye kamubwire uwo mubyeyi iyo akuyoboye ugenda mu gitekerezo cye kandi ukamwumvira ukamwubaha. Hanyuma rero musaza wanjye tumaze kuganira fe arambwira ati bivemo kuko nawe ejo nukora nugira gahunda yo kubaka urugo ugazana umuntu akanga kumushima bizakubaza nk'uko wababaje musaza wawe na muramukazi wawe. Ese ndatukira aho ngaho uko mwari wari wagiye ku mujyi wa nyoko ubu ugeze 30 murava mu rugo kuba ugize ugupfa agasona kazanye ukavuga ngo nta mushaka aho ntiwaruheraho ntiwabara umarigwi. Ariko nawe winyurira urabona ari njye mukobwa mu Rwanda uzabura umugabo zikomeza kunyura. Ibyo simbivuze. iyo fashiri Oya reka ntukajye worosa ibintu. Kuki umwana ushobora kumubwira ngo nta kibazo akumva ko nta kibazo niyo yabisubiramo nta kibazo ariko ikibazo kiba gihari. batashira nta kibazo kandi biriya ngo nta gusa ariko pe mukozi ntabwakiriye yakimuntu rwose nta kibazo shiri nta kibazo erega nta rutaha rutageze nzabafasha kumwumvisha yuko agomba kubakunda nzamuganiriza mubwire ko biri ari ubujiji ari imico ya kera kandi igihe turimo ntabwo ari cyo kubwira umwana gushimira umwana mumbabarire pe na mama nzamuganiriza kandi basezeranye. Erega abakecuru n'ukuri nta n'umutima mubi bamabwira ntawe ufite umukecuru n'umuzima abakecuru bishakira amafaranga. Urukundo ruruta rwo byose. Urukundo rwo rwa mbere rwose pe ibindi byose. karibu mwakuruza ntabwo rero nabamenye umuntu hariya hirya gato njya ntambuka mu nzira abantu bakambwira ngo hariya ngo hari umumama dusa nanje kureba uwo mumama dusa yo ariko ushaka usa nawe naba ndi mwiza uzikora cyiza ahubwo se abantu babivuze ubwo ngiye nsa nkawe koko uzi ibisatsi ufite ndumva mbizi ishyatsi mana y'icyiza yewe makuru bakwita mama ndetse marita mama gato ndakoze ni ukuri byiza pe Imana ibahe umugisha nyine nanjye hano ni mu rugo gusa nyine ndacyari mushyashya. ntacyo rega ndahari igihe nzakubera inshuti umva nubishaka uzageza no kunsura tuzajya dusangira dufite n'inkikamwe nzajya nkuzanira n'amata n'abasore none guha umugisha n'ukuri gusa ni byiza nyine hari igihe umuntu aza nk'aha hantu nyine mu mujyi maze gushaka ntumenyane n'umuntu ukabura naho wasaba n'ikibiriti rwose urakoze cyane. umva nzakubera inshuti pe murakoze n'ukuri ufite abana bangahe? nyine nitubiri umutware wanjye se muraziranye? ya ntabwo muzi nyine nuko mara numva abantu bambwira ngo hano hari umumama ngo dusa nyine narinje kureba uwo mumama nyine dusa. Ibi nanjye ni ukuri ndakwakiriye pe ndakwakiriye kandi ndakwishimiye biranshimishije cyane. Urabona ntabwo ino nta bantu mpazi pe ntacyo bigire nkaho ubonye umuvandimwe bazi ubu nzakubera umuvandimwe mbega nzakubera byose ntuzagira icyo utinya kundi. urakoze n'ukuri. umugabo wawe ari he ngo nawe azansuhuze? yagiye mu kazi. iyi ni umushoferi. sowe nta kazi ugira? ntabwo ndatangira gukora. yego sumva wazagutuga wenda. oya nzakora nuko numva ndacyari mushyashya.
nzagerageza no kugushakira akazi nanjye ndacuruza ndacuruza ndategeka hariya hepfo Nyabugogo ese buriya Nyabugogo kubona ikibanza biroroshye waba ufite se nagufasha kwigishaka nkanite nk'umugisha ariko disora umwana mwiza reka mpaki dufite fanta ukemeza neza oya ukagera hano bwa mbere singira ikintu nguha ukomeje kubihatiriza ntabwo nagusuzugura ariko nyine ndagameze neza ntakibazo neza kubangamira gusa ndishimye ndanezerewe nanjye ni ukuri nzaza kubasura pe nanjye kuba nagira inshuti ni ukuri ni byiza numvaga mvuga se mana abakobwa twabyirukanye ko batuye kure none rwose kuba uteye intambwe ukanzira mu rugo urakoze biranshimishije pe biranshimishije cyane useka neza mana we ariko nawe ntukajye utereta nkawe niko uzi gutereta uzi ukuntu uri umumama mwiza ufite amaso meza mana yawe ubwo nyishimiye rero ubucuti bugiye kuba bwiza ariko ufite abana b'impanga ndabakunda mana urabakunda n'undi umva nkunda utana tubiri umugabo ugafasha kubyaka gusa nanjye zabyara zaza mutize imfizi nyine nawe uraseke kumana kuba sheri rwose utamusanze ariko ndamubwira inkuru nziza y'ukuntu nyine nabonye umushyitsi ukigendera kandi pe nanjye nzaza kugusura murakoze nuko kandi ndishimye ndanezerewe gusa umunsi wazanzaniye mu bana uzi ukuntu hano mba mfite irungo ubundi maze igihe kingana cy'ubanye n'umugabo wawe ubufunyi gitoya ariko nanone ntabwo ari cyane kubera ko dukundana mbese amezi ntabwo yazi uri seke rwose reka ndagukunda reka njye mu kazi nyine reka nshaka kujya mu kazi sibyo nshaka ko tuzagera kwa mama uzi ukuntu irungo riba warigishe none zitugenze gute nzagushakira udupusi mujye mu kigo akukoshera cyangwa nzakugura udusenene kagucika kagwa mu karayi ariko usenda ntibarazirya nta gahunda yanjye yo gucuruza reka dushaka amafaranga ari ikibazo se uzi ko hano haje umudamu wakambwira ngo yitwa mama gatoya ucururiza Nyabugogo nyine utwareye ukuntu tujyayo ugafataho ikibanza kugira ngo ugere hano ukahino kwirugana n'abandi wenda n'imbere ufite ikibazo cy'irungu shiririga nanjye mashaka gukora tukazubaka korutire ibyo ngibyo ntabwo tuzabipanga nyuma yaho ariko wowe icy'ingenzi ni kimwe sibyo ni ukuntu kubura no kongera bitambangamira cyuri hano uruhuke reka wavunitse igihe kinini shashiri ndabizi ushaka ko nduhuka ariko nanjye ndashaka gukora nk'umugore nazagira n'igihe cy'uko wenda natwita nkabyara tukaba twarateganyirije umwana wacu ntabwo nshaka ko umwana yazaba nta kibazo rwose ubundi niwe mugore wenyine utangwa n'Imana abandi batangwa n'abapfumu n'abakonekone reka njye mu kazi sibyo ndatakare ndashaka kuzikubona uya ndatakare dukuri kandi pe kapaye gusa shiri nuko ndashaka kujya mu kazi ngo tujyane oya shiri nanone ngo reka nsibe oya nanone akazi niko kadutunze gusa nyine numva ko utamu akazi utamu pesa sheria umva sibyo pai sibyo ndagukunda cyane nanjye ndagukunda nta kintu na kimwe ntakora ngo mbone ariko nijye gukunda cyane ngiye gukuye iwanyu wese wamuye iwanyu ariko nanjye ndagukunda kubera ko waje wasanze nkasiga abantu bose nkahitamo wowe ko nazi tukaba iwanyu love you tu shari gusohora kangajya mu kazi ndagukunda
Mwese akangajya mu kazi. Umugabo wanjye ndamukunda cyane. Mama bukwe. Nta kintu na kimwe ntakora. Nishaka nzajye mbahakwaho. Akanzu wanjye ndamukunda. Amahoro. Umugabo mwiza. Twasohoka ikindi yemeye ubupfubyi bwanjye. Yemera ubukene bwanjye. Nyambika neza. Umva. Nanjye. Umugabo wanjye nzamukunda. Umutware wanjye ahora aseka, ahora anezerewe. Umva. Nishaka tuzabe Juliet. Kuko ndamukunda. Kanabuze usanga bakoze amasuku. niko kutarwiyambitse uje ukubita urugi wiriwe neza. Karenze baramugonze. Koko iki? Aragonze baramufunze. Ahagana hehe? Ngwino tujye ujye kuhareba. Ngaho tekereza. Narabivuze kuva yashaka uriya mugore. Ni umutera mwaku uriya mugore komana harya ngo iwabo ni hehe? Ngo ni Karongi. Gira tujye kumureba. Bajye mujyanye kwa muganga. Oya, dusize akiri kuntu zo kuvirirana ariko. Nubwo mwahamagaye ambirase, musenye mushe. Dusize bayihamagaye ariko nguno tujye wewe wari uri hehe? Nari mpagaze ndi kubireba. Reka nzishyire makanzu, reka nzi irukanka mwange.